mwana cha hano ya sinu dore kibazo dore kibazo dufite kazu urabona ko twavugaga ngo mi donc imbuga ngo nyabaga za hano iwacu zikore nazo zijye muri match donc ibingibi Uganda imira kora niki nuko dutera ubwoba ariko abantu bazi n'icyokere n'ibindi bantu kigande nabo batubwira ijambo urumva rizakoreshwa tujyayo tuvuga ko tuje kuba twatsinze ntabwo mbibona ko bakoreshinze hano idu tabatsinda ntacyo kwa wewe n'umbwire muri cyashambo ari koresha bagutsinze abazi kigande mutubwire tuzakora tutigeze dukora wewe nakubwiye ngo jya kuri Twitter ya Ferwafa ujye kuya ministeri ibaze ko ikigire nona wewe umbwire ngo ntaje abandi ni batangire nona ibaze ko ministeri ya sport first ikintu gikomeza zo niyo ntutuntu indege igikora hasi muri cyo gicuku bahise bashyira aka video bakamena kano mwakabonye kuri Twitter yabo imbuga zabo zirimo ibyacu tubona amakipe yacu agenda ntumenye ngo urabona ngo video ngo adversaire ngo dore nibyo nagiye kukwereka kazu ngo yakwigaho reba ambasade arafugaho abakinnyi bakuru ikapu ku kibuga cy'indege kazu reba ambasade y'u Rwanda muri Ethiopia yanditse ivuga ko yishimiye kwakira abari n'abategarugori batarenga imyaka 20 b'amavubi kuri Twitter yo muri ambasade iri muri Ethiopia uwo mwanya bahaguruka mu Rwanda nta muntu ubizi nuko bagiye ntitubize ariko turabona turabibona hanze abandi bageze bore wanyumvise Faustin ikibazo dufite gikomeye PS ni yasuye amavubi na president Ferwafa yakumuga ngo nyabaga za Ferwafa no kuza ministeri uri bikora ikibazo ikibazo kiremereye yabikenewe wirebere ikintu hano hafi dufite ikibazo cyo gukoresha imbuga nkoranyambaga amavubi nagenda mu ndege y'igicuku dukeneye kubona ikigera Entebbe video ya dipe wabonye akantu kabo abakinnyi bakurura ibikapu i Kanombe muri icyo gicuku bahise bashyira aka video umuntu wese ku isi yahise abona ngo twebwe wari maso yahise abona ngo Uganda igeze mu Rwanda uretse ibintu by'ejo nta kindi kirakana urumva babihaye dipe kandi hari umuntu bita dipe na Samu ni babiri ntabwo ari bakora ari babiri dipe yakoresha imbuga nkoranyambaga inde dipe kufata kanaka ka video kagakata amasegonda niba dore mpamvu sabita tabikora dore mpamvu sabita tabikora sabiti nari muri campo ya mavubi ntabarizwamo none se indege arajyana nayo dipe arafata indege nari bujyane akene guha amakene guha umuntu ama video sabiti niba bishoboye simbizi dipe akene ko yafashe video akaziha wa undukata ibyo akene gukata dipe zikatira kumbuga nkoranyambaga ni udukatakata ntacyo akeneye waduha rero akadushyira sabita ubishinzwe ahubwo icyo kwibaza ni iki ngiki Faustinho ni icyo kwibaza ni iki ubundi media officer niba ashaka ko mugisha ari kumwe n'ikipe y'igihugu kuki media officer y'u Rwanda atagomba kuba ari kumwe n'amavubi ngo abe updating mwambonye asha ko mugisha hey wari umunyamakuru kuri New Times ninde Saddam ashyize ifoto ye nijoro tayari yashyizeho bari kambara ko batarahagurukanyira yashyize kurubuga tayari niwe nibyo niwe ahubwo abantu batamuzi aho uyu muntu bitari dia uco ubwo Museveni mushyira umunye kikwembe twayimo akabisa umukobwa w'imisatsi myinshi uyu nguyu ni uri gukora akazi kose ku mbuga nkoranyambaga turamwereka abantu dahari cyo bitwaye se gatumwereka abantu washa ko mugisha wayimo aye Museveni tayari ko namugumireka nyimwe nayi duterekereho kabisa hanyuma niyo kipe amavubiye ejo perezida Ferwafa ndetse na PS barayasuye ariko nk'uko ante yari abivuze ku mbuga nkoranyambaga hari umuntu ubizi ko yasuye icyo bavuze se hari ukizi ntarese ubwo bimaze iki icyo kibazo gihari gikomeye kazu urumva twebwe dufite ikibazo kiremere cyane mbere y'uko ikipe ya Uganda Cranes yabahaguruka hari speech kuri buri muyobozi cyangwa kose kuri buri muntu bakabifata bakabitwitinga twebwe PS ni umuntu ukomeye akubitse hakantu PS ni umuntu ukomeye tujye kuba kuba president Ferwafa ni umuntu ukomeye gufata akantu gato cyane barimo bavuga ukaploading ugashyira hariya message barimo guha abanyarwanda n'icyizere baha abanyarwanda uko kingana bitwaye ariko umuntu araje Saddam aratunganye PS ngo yaje abasha ko mugisha ari kumwe nabo ni abakinnyi 11 bazabanzamo kwanza ariko se wabaye uretse ifoto yiwe ikajyaho batereke ifoto Ismail Watenga wewe tukutubwira aba bakinnyi bari kumwe uyu yakoraga New Times hano mu Rwanda arahari anta warukiri gutanga ubutumwa nibyo narimo mvuga kazu birababaje biteye agahinda kuba PS wa ministeri ya sport ashaka kugera ku kibuga ariko abantu ntibabimenye akava ashaka kuba atanze speech cyangwa avuze kuko ajya muhari akavuga ariko abanyamakuru
cyangwa se abanyarwanda nibamenye icyo yavuze ibyo bintu arabanyarwanda niho kandi bakeneye kubona ati abayobozi wa ministeri yahageze yahageze ikintu gikomeye cyo ntabwo ari byo ngo abantu basanzwe umuyobozi wa ministeri ni ntumwa yahageze intumwa ya leta yahageze mu myitozo bigaragara ngo tuba ari inyuma hari ubutumwa yageneye abakinnyi sibyo niyo kuba gusa ngo twabaye amafaranga ngo barayafite ngo ministeri yabwiye tunahigerere niba n'ikibazo tukimenye niba abakinnyi mumeze neza buri mwuka mwiza wo gutsinda yego ubwo ni ubutumwa buke ni nk'uko ubibona ku makuru asanzwe mbese ku makuru yacu asanzwe ntubona inkuru nk'izo ngizo n'urugero ni ngombwa ko abantu bazimenya biroroshye ni ngombwa ko abantu hari umuyobozi ushaka kujya gusura abaturage ahantu mu gace runaka mu ntara ahantu runaka agiye mu gikorwa runaka itangazamakuru ridahari umva bishoboka ntibibaho kuko abaturage nibo bagenerwa bikorwa PS ibyo agiye kuvugana n'abakinnyi ntabwo ari iby'abakinnyi na ministeri cyangwa na PS ku giti cye ibyo agiye kuvuga birareba abanyarwanda bose kugira ngo bigere ku banyarwanda ni itangazamakuru kubera ko itangazamakuru itemewe kugerayo bifate ubihe ababishinzwe nabo babifate babyeditinge babyaplodinge natwe tubifate tubihe abanyarwanda ariko nk'uyu munsi nta muntu uzi icyo PS yavuze nta muntu uzi icyo yavuze kandi ababishinzwe barahari babihemberwa icyo kibazo gihari gikomeye kazungu ntuze kuri baraza gusanga ari ikibazo gikomeye none se byaba ari keretse bavuze wenda ibyo yababwiye ari amabanga n'uwo abantu bari mu myanya batamerita kuba barimo hari ibintu by'ibanga n'ubundi ntabwo ibyo bibera muri vestiaire cyangwa minisitiri yabwira abakinnyi ari ngombwa ko twese tubimenya bibera muri vestiaire ariko iyo twereke ko minisitiri yahageze cyangwa PS ntacyo bitwaye yaba ku binyamakuru urabibona ko ahagaze arimo kubwira oya ariko icyo wantano navuga nibyo yavuze rega abantu kubimenya ntacyo bitwaye none se kasu ubutumwa agiye gutanga ndetse hari amabanga yavuze hari indi banga si uko wasaba ngo mutsinde nibyo wantano ari kuvuga ni ukurema ababo tuvuge ingabo z'igihugu zigera none se wa mugani ntibavuga bose n'unyibukije none se igihe cya cyane nababwira ati muzitware gutya igihe cya cyane buri gihe ntitwabonaga speech ya minisitiri nabo kandi bikajya kuri video bigahita biza ako kanya kandi umuntu wese akabimenya ubutumwa yabahaye muri cyane urakoze cyane kunyibutsa muri cyane buri sekunde barapudetingaga kandi byagiraga ingufu nyinshi cyo ndakemeza Uganda yavuganye n'abakinnyi byari bifite imbaraga nyinshi bikamotiva abakinnyi cyane cyo ndakemera kazuba PS iyo hageze ni inkuru ikomeye cyane n'umuyobozi ariko umuyobozi wiyubashye watumwe abantu ntibabimenye kandi uzana ikibazo kiri ikibazo ni abantu bari aho batagomba kuba bari ariko se no kubisobanura kuko birashoboka ko PS ashaka kukubwira na perezida Ferwafa ati n'abantu babiri ariko PS ashaka kukubwira ngo bimbwira unyere ku buryo ushobora kubiperezanta bikaba byiza ku buryo byasohoka Foste noneho turebe Dipeyi na Sabiti ni abantu babiri bakorana buri munsi none se bananirwa gukora inkuru nk'iyo ngiyo muri cyane barabitweretse barabikoze kazu muri cyane ntibabitweretse kuko ntumbwire ko Sabiti adashoboye ibyo sinabyemera yarashoboye kwandika ku mbuga nkoranyambaga gusa ntawe uhari yarakora adahari ariyeze yibere muri Ferwafa bya bintu yibere muri Ferwafa rero urumva Sabiti yibere muri Ferwafa ntabwo ariyo tuba tumurenganyije ahubwo bakeneye kuko Sabiti n'abafite akazi muri Federasiyo uyu Ash uri kumwe n'ikipe ya Uganda turamubona ko bagendana niyo mpamvu voila buri cyose barakikwereka kuva ku kigo cyose bikora ati kazu ubikoresha ari muri Sabiti atemerewe kuba muri kampu yasimbuwe nande icyo nicyo kibazo niba babona bidashoboka uyimbwire ngo Sabiti nari muri kampu niba mushaka muri kampu ni urugero none si yasimbuwe nande izo nshingano zihundi kuko ntabwo uzaba Dipeyi byose ngo bishoboke ntabwo Dipeyi azavuga hari undi bita ngo ni Samu bakorana ni babiri harimo babiri urumva rero hari icyo kibazo harimo babiri Foster Dipeyi turabona amavideo harimo Dipeyi harimo na Sam akazi ka Dipeyi turakabona arafotora harya arafotora kana kamera byose arabikora sanswe none kwandika ku mbuga nkoranyambaga rero ku mbuga nkoranyambaga ni bya Sabiti adahari za Ferwafa ministeri fitu wayo burya ministeri igira uwayo Ferwafa nayo ikagira uwayo niba aribyo rero wabyo ministeri fitu wayo se si ngombwa ministeri twebwe twashakaga ibya Ferwafa federasiyo n'ubundi ibyacu twagombaga kubibaza umuntu wo muri Ferwafa na ministeri nabo bakashyira ko PS yasuye ikipe y'igihugu uza kureba kuri twitter ya ministeri wasanga hariho ibintu bya kiriketi biheruka bya Uganda kiriketi kandi PS yasuye ministeri igenzura umuntu ushinzwe imboga nayize kureba neza ibize kuri verifiya kubera ko urumva nta kuntu PS yaba yahageze kandi urabona ministeri zafufa ziri gukora arahari hari umunyamakuru wa Uganda inshuti yanjye na Sadamu nyohereje arahita kwereka Uganda ko bamaze kugera kuri hoteli parking niho babishyizeho ku rubuga rwa fufa umunyamakuru wahariye ariko anaduhaye amakuru
ko yabonye umuntu wo mu Rwanda ari muri Uganda kuri hotel bita Spec Resort Munyonyo inyenyeri eshanu ngo namavu bazarara byiza cyane hari umuntu ugiye boni advance pass hari ugiye mbere semeri kamanse high class hotel yakirina no bonini bya yemen ngo ni hotel ikomeye ngo semeri kamanze uriyo munyonyo kuba ari yemere ariko ibi byose uyu munyamakuru umutara mumbwira zagira gaciro wagize atatu hano watsinze watsinze twavuga ariyo mpamvu twavuze ijambo rizakoreshwa ry'ikigande kubwira umugande ngo nagutsindiye Kigali nano ndagutsinda ntabwo ari Kigali gusa na hano ndagutsinda babakinnyi n'abasore ariko numbwira ngo hano ni tutabona tatu ngo hoteli inyenyeri eshanu eshanu izabikimana